Kuri uyu wa gatandatu abagize Biro Politiki y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party bemeje ko bazitabira amatora ya Perezida wa Repubulika ndetse banemeza ko Frank Habineza usanzwe ayobora iryo shyaka ari we watorewe kuzahagararira ishyaka mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu mwaka utaha wa 2017. Nubwo bimeze bityo ariko ngo Frank Habineza azemezwa burundu nk'umukandida w'ishyaka mu matora y'umukuru w'igihugu muri Kongere y'abanyamuryango ba Green Party iteganyijwe mu minsi iri imbere. Frank Habineza yatangaje uko yakiriye ibyemezo byafatiwe muri Biro Politiki. Ibyo munsabye nabibemereye. Nemeye proposition mutanze yuko nzabahagararira zahagarisha ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda mu matora ya Perezida wa Repubulika y'umwaka utaha. Nubwo mbyemeye ntabwo nabikora njyenyine, nacyo nshobora kugeraho ndi njyenyine. Nibyo twagezeho byose, twabigezeho twese dufatanyije. Buri muntu wese yagize uruhare kugira ngo iryo shyaka ribeho. Buri muntu wese yaritanze. Ni ukuvuga ngo ibintu tuyemeje ni inshingano zikomeye cyane. Birasaba ubwitange, birasaba guhaguruka, birasaba amafaranga, kandi nta handi azaba uretse muri twebwe.